Someone please take me back to this day. Imbara umukwe navumbye mo nkavuga ati rugemana uravumbye kabisa no bungu. Cyakoze bro. Hano yari yamucuritse ariko ibintu by'ubukwe biba biteye ubwoba mane. Ibaze ko gusomana biba bisanzwe ari ikintu abantu bakorera mu bwihisho. Ku munsi w'ubukwe direct bita bihinduka. None se natashye ubukwe ejo bundi bw'umunyamakuru bita Kereba. Aho kubaye amafoto ba postinze ntayo mufite. Ngo murebe ukuntu gusomana burya bijya bigeraho bikemerwa. Ni ukuvuga ngo muri ubwo bukwe bikarebwa mu ruhame. Umusaza yaravuze ati ubu none wemerewe kurana n'umukobwa nta. Ibaze ko baba bigiye nta ngo wemerewe none irijuru kurana n'umukobwa nta tegeko riguhana. Nta n'ikibazo kibirimo. Ku bintu baba bishyize ku mugaragaro. Aho ngiye mbona ibintu byose ari mentalite. None se waruzi ko. Ibaze ko abantu bajyamo bakaba tugiye kuzajya twiraranira bro. Kandi imbere mukaba mwarimo kubihisha. None ngiye ahubwo nk'iyo mbonye. Kubahisha kuri cyane. Niyo mbonye uyu munsi nagiye gusura kandi se cyangwa waba habaye iki ngo ni umuriga atsinze uwaza uwa wafashe ngo igitabo ngo akarambura ngo akavuga ngo musubiremo aya magambo nagiye gusura umumama wabyaye ni ukuri uyu munsi ndamureba mpita mbona ko atari ikimenyetso cy'uko yaryamanye n'umuntu shyiraho specification nta nubwo banaryamanye gusa ahubwo urumva nta bwirinzi The Choice Live muri Sunday Choice Live Philip Peter ari kumwe na Babu iki cyumweru ubwo ngubwo niba utarakurikiranye imbuga nkoranyambaga umenye yuko Naomi n'umukunzi we basohoye Save the Date ubukwe bwabo rero ewana bakaba rero bagiye kuzaduha ku mazi ubwo abavumbye muwe murimo muritegura cyane ikindi kandi nuko rero nyuma iyo Save the Date iri mu byashimishije abantu na nawe umubwe wari excited cyane yagaragaye ku mbuga nkoranyambaga abantu banashimishijwe cyane kandi no kongera kubona Miss Elsa Iradukunda avuga kuri social media by'umwihariko agaruka no ku mugabo we Babo ni nyuma y'amezi umunani Elsa ntabwo yarahirutse gukoresha imbuga nkoranyambaga by'umwihariko Instagram rero yaje kuza yishimira cyangwa yifuriza umugabo we Dieudonné isabukuru nziza y'umwaka ushize babanye ngira ngo ni ibirori byabaye n'ubundi ku itariki nk'ingi y'ejo umwaka ushize ni ibintu byashimishije abantu first of all kubera ko abantu bakomezaga bibaza bati bari hehe baratekanye abatazi ukuntu bimeze ariko urabona nimba bimeze kuno ariko buriya bwari ubukwe bro abantu bari bishimye ubundi wari ubu kwe nta ibiriho cyangwa wenda ari kana wa nta iriho uramubona ariko mwana nta mukobwa utakwishimira kurongorwa n'umuntu akunda oya niyo utaha utamukunda wabyemeye urabona kindi uri wabyemeye uri shima rwose kereka utabyemeye kereka utabyemeye uragerageza ibyishimo ukabyishaka moda rwose abavuga ati eee niwe wa mbere washyize hanze buriya ifoto ariko hari yaririmbaga iyihe ndirimbo taminete eee ariko hari harimo n'amajwi bagashyiramo uko akumva ariko si reka niba akihorere prince arya wa muhungu wo muri Ghana King Promise King Promise nzagera n'ibibazo nawe sha isibo nayisobanurire isibo TV nayisobanurire yere kubisema agafilimu aravuga ati noneho reka nze babandi bose bavuga baba misi bose bavugaga bati ntabwo nzamutwara azantwara mu masaha atatu ashize rero nibwo Elsa yanditse mu rurimi rw'icyongereza amagambo yo kwizihiza umwaka amaze akundana na Kagame Dieudonné cyangwa Prince Kid babanye ni umwaka bamaze babanye ariko bakundana nyine mu buryo busobanutse urumva mbere barakundanaga biraho nta mategeko yari abizi nta kiliziya nta rusengero nta mupasiteri ababyeyi nabo babibonaga gutyo ariko ubwo umwaka ushize hari igihamya cy'uko bafite urukundo rufite umurongo kabisa yanditse mu rurimi rw'icyongereza ngira ngo Babu wabidusomera kubera yuko ibintu by'indimi z'amahanga urabyumva mu mahanga rero numva nanjye ndagerageza wenda kugusobanurira biri mu gifaransa cyangwa muri bimisomera biri mu cyongereza amba aho ngaho rero ndatsinzwe
1 year being your wife, 1 year being spoiled, 1 year being loved by you. What an honor it is to be able to call you my husband, be able to see you first thing in the morning and last thing at night. I love you so much and I love our life together. May God continue being the center of our life, love and future. Happy anniversary. Babs, I love you infinity times, infinity. Naka emoji kumutima rwose. Someone please take me back to this day. Imbaro mukwe navumbye mo nkavuga ati rugemana uravumbye kabisa no ubungu. Cyakoze bro. Hano yari yamucuritse ariko ibintu by'ubukwe biba biteye ubwoba mane. Ibaze ko gusomana biba bisanzwe ari ikintu abantu bakorera mu bwihisho. Ku munsi w'ubukwe direct bitabihinduka. None se natashye ubukwe ejo bundi bw'umunyamakuru bita Kereba. Aho kubaye amafoto ba postinze ntayo mufite. Ngo murebe ukuntu gusomana burya bijya bigeraho bikemerwa. Ni ukuvuga ngo muri ubwo bukwe bikarebwa mu ruhame. Umusaza yaravuze ati ubu none wemerewe kurarana umukobwa, kurarana n'umukobwa nta. Ibaze ko baba bigiye nta ngo wemerewe none irijuro kurarana n'umukobwa nta tegeko riguhana. Nta n'ikibazo kibirimo. Ku bintu baba bishyize ku mugaragaro. Aho ngiye mbamora ibintu byose ari mentalite. None se waruzi ko. Ibaze ko abantu bajya mu bakaba batugiye kuzaya twiraranira bro. Kandi imbere mukaba arimo kwakubihisha. None ngiye ubwo nk'iyo mbonye. Ubahisha kuri cyane. Niyo mbonye uyu munsi nagiye gusura kandi se cyangwa waba habaye iki ngo ni umuri gatsinze uwaze uwa wafashe ngo igitabo ngo karambura ngo kavuga ngo musubiremo aya magambo nagiye gusura umama wabyaye ni ukuri uyu munsi ndamureba mpita mbona ko atari ikimenyetso cy'uko yaryamanye n'umuntu Shiraho specification narubwo banaryamanye gusa ahubwo urumva nta bwirinzi ariko ukumba ni sawa turagiye turabahembye urukumva zikonsetse nkumva ngiye gufentinga ariko mba numva nzagwa nko mu kiganiro we tugembo ni ibintu umva nanye nzagwa nko kuri stage wabonye ko Fatman Scoop yapfuye nawe bwa constatation noneho uzi ukuntu yafentinze ari kuvuga ngo abaje kurya show oya wapi mani ijambo rye ryanyu muri hamwe nigararenze mani yapfuye nk'umu legend ijambo rye ryanyuma nk'umu hype man wa mbere ku isi yavuze ngo wapi make some noise ahita ariko abonye ko akora sign ya fresh yo kumusengera se basenze basaba imana mani ko yamushyira mu maboko y'umuganga ushoboye kandi gakorera muri uwo mugambi. Kiragihe buriya uriya uzari amasengesho basenze. Imana yari iri ahandi hantu. Uransekeje. Ariko ngo yari iri hahandi yari yaje mu Rwanda. Umwana wayo yatotezwaga. Nayigize ngo hari ninjoro yaje kwirya. Yaje kwisinzirira. Yese hiri Rwanda. Ikata mu Rwanda. Oya hoya. Urukumva rero uri kuvuga ni mentalite. Ariko kandi ziyobora society. Neza cyane mu buryo bwiza cyane. Mani, gera aho uyu mutipe. Ko nindera buriya si niyo yakoze interview bari kumubaza bati ntabwo ubona ko igihugu cyagaguhe guhindura amategeko kikemerera umuntu gushaka umubare w'abagore barenze umwe akavuga ati njye ntabwo ntegereza leta kwimbwira ibyo gukora buse barampitiramo ibyo nshaka turudi nyeri injendi rwose real bad man niba nshaka umwe n'uwo niba nshaka babiri nawe niba nshaka batatu ndetse ubwo umuntu yakubwira ubuzima ubaho mana atabukubeshejeho biragoye ariko hano ni mpaka abantu bakubwire bati ubu noneho wasomana ugahita ufata amafoto nawe wishimye imbere ya buruga nibyo erega buriya umukobwa mwiza urikumva umukobwa mwiza usabwe agakobwa agasabwa agatwarwa mu rugo buriya bari muzira nkona ariko hari n'inkona batagomba kurara ibyo bintu babivugiye mu bukwe zijyanye se n'intuza urikumva n'icyubahiro ubukwe natashye umusaza mukuru avuga ati uriya umukobwa wacu tugwaye ni muzira nkona atari ko nanone hari n'inkona atagomba kurara ndavuga nti iyo bamuhindurira amazina se bakamwita Mutayirara inkoni se umugabo akabimenya neza ko atagomba kwirara kuko buriya niyo abantu bamuhamagaye umugabo arabyibuka agabacisha abantu nkiyo ati ntukayimurazi iyo nkoni amantu uzi ko n'akazi gatanga wikendi n'amakonje busu umuryango nanjye narejeje umusaza ariko nigeze kumva ngo hari indwara umuntu arwara ngo noneho ngo bikaba nka ya doze y'imiti
ugomba gufata mu gitondo saa sita na nimugoroba ariko abaganga nta miti baravumbura ufata nka buri nyuma y'amasaha abiri inshuro nyinshi ni inshuro eshatu ku munsi cyangwa ebyiri mu gitondo na nimugoroba inyinshi inyinshi ni eshatu mu gitondo saa sita na nimugoroba nta muntu warabwira bati wowe uko isaha ugomba gukinaga mikino ntabwo birakaze akamubwira akantu umuntu yambwiye kare ngo ntabwo ari byiza kurufata uhagaze ubundi rufatwa wicaye ubundi iyo rufashwe uhagaze ingaruka zabyo ziragaragara aho simbashije kumenya ibyo ari byo sinsobanukiwe kabisa ko nta gateka we nk'uko ubizi wabonye yuko ariko nabonye emire nize wahinduye imirimo niba ari rwuvuze yavuze yuko ngo urwo mu rwanda rushobora kuba runywana rw'urundi nyuma yo kwitegereza ibyo ari kubonapostinze kuri social media yavuze ati urwo mu rwanda rwanda narwo rusigaye barunywa rwanyweye urundi emiri ni umwe mu ba managing directors bamaze kubaka izina rikomeye cyane muri hospitality buriya peter rero reka nkubwire buriya kenshi imvura iyo ihise umutaka umutwaro zari kuko ari pasano iyi mvura ihise umutaka uba umutwaro ni ukuvuga ngo nimba imvura yari iri kugwa ubutwara umutaka wumva wishimye kuba ugutwikiriye ariko iyi mvura ihise utangira kwijuje utanga iki gitaka ndagishyira iyi mvura ihise umutaka uba umutwaro buriya hari ikintu twagomba kuvugaho nimugoroba ku ijoro ryashize habaye igitaramo cya masamba mbere ko tugera abantu batazi Fatman Scoop ni umuntu wagiye ugaragara ahayipinga indirimbo ziri ku rwego mpuzamahanga yagiye agaragara muri porojegiti nyinshi z'abahanzi umugabo ufite ikijwi kinini rwose gikomeye yego ariko hari indirimbo ye ku giti cye yabaye ayikonike yitwa be faithful yari no mu ndirimbo za ba brick and lace ajya akora ama remix kabisa yajyaga akora ama remix y'indirimbo agashyiramo ikijwi yagiye akora mu ma project menshi akomeye ni umuhanzi uri ku rwego mpuzamahanga wo muri amerika ngo abatamumenye nyine bamwumvireho bamenye ko ari n'umu MC cyangwa abashyushya rugamba ariko sinzi mu ndirimbo za ba shopo kandi nimugoroba akavidewo ke ari gufentinga muri kariya kavidewo nigiyemo ibintu byinshi ariko kimwe muri cyo ndaje nyikubwira ngira ngo cyangwa n'amafoto ye niba nayabona kuri abantu banamenye uwo ari we ubwo yari mu gitaramo muri connect cut ni igitaramo rero cyaberaga muri leta zunze ubumwe za amerika yitabye imana afite imyaka 53 cyane ko yavutse ubwo ngubwo muri 71 avukira n'ubundi muri leta zunze ubumwe za amerika muri new york akaba rero yafentinze n'ubundi ubwo yari arimo arahayipinga akaba yasize abana babiri cyangwa cyari n'igitaramo cy'ubuntu wumvaga ngo yari iwacu na muzika sha ariko iwacu na muzika ntabwo ari ubuntu ijana ku ijana bishyura kibiri muri VIP kibiri atanu ni kibiri ariko uriya mutifu aranenze abantu uzi ko yapfuye avuze ngo make some noise abantu n'ubundi bakayivuza induru erega ntabwo bari biteguye ibigiye kuba ariko peter wowe ubona abahanzi kugwa cyane kuri stage cyangwa se kuhasiga ubuzima mu kazi kuriya biterwa n'umunaniro biterwa n'ibikoresho biterwa n'iki ntabwo ari ikintu wavuga rusange gusa ahubwo wenda icyo navuga ni uko kugera igihe cyo kujya kugwa kuri stage navuga ko njye bituruka ku rukundo baba bakunda ako kazi buriya hari shows nyinshi ziba umuntu atameze neza ejo bundi kiduma z'i kigali yagiye mu bitaro yaje no muri jenis afite nuzi ya serumu hano yambaye ya boro bagushyiraho ya serumu urabizi ko na nyuma ya show yaba Riderman yasubiye mu bitaro ntabwo yasubiye mu bitaro urumva bituruka rero ku rukundo abahanzi baba bakunda ako kazi n'icyo disappointment vuze igitaramo ntabwo ari ikintu uvuga ngo narwaye ndumva nameze neza reka ngihagarike gutyo byoroshye yego bira mupango utekereza ibintu byose byateguwe ugatekereza abantu bose baje kukureba ugatekereza uburyo ubutaha nibavuga ko ufite igitaramo abantu bazatekereza ku cyo utajemo ku buryo waba disappointinze ukabona ni ibintu bikomeye cyane ukavuga uti reka ngende ngerageze uko nshoboye ngaragare nkore birangire wenda ngende ndyame ukundi kwezi kose ariko nabikoze bikunze kuba ari byo bintu bibitera ariko
ugasanga nanone schedule za concert zikunze kuzana makantu kaga pressure no kutaruhuka ku buryo iyo ari umuntu usanzwe ufite ikindi kibazo mu mubiri we cyangwa wenda nibyo bikoresho abaye abifata biba byoroshye ko bimugira hingaruka ndagurugero umuntu afata flight reba stress ziba muri flight ukaza nk'uwo munsi ufite sho cyatuvuge n'umunsi umwe mbere yawe ugomba kugenda ugakora rehearsals na bande yaho hantu cyangwa n'itabari iniyo yaba ari yawe muziranye mwazanye ugomba kujya mu soundtrack abakobwa bajya muri makeup zifata amasaha n'amasaha ugomba gukora ama interviews nibuje no mu Rwanda tugomba kwerekana n'ibihabera ukanaheba n'amateka yacu ukajya gusura n'ibintu bitandukanye you know haba hari activities nyinshi ku buryo umuntu ashobora kumara nk'iminsi ibiri cyangwa itatu yikurikiranyije atararyama amasaha wenda nk'atatu cyangwa nakurikiranye rwasanga rero hari n'abantu ubaye uri n'umuntu wizerera mu gufata imbaraga ku ruhande muri byo biba by'ubwenge kugira ngo ukure imbaraga ugasanga wa munaniro ushyizemo ibyo bintu umutima ugiye gukora kuri live utariho imbaraga kuri stage bikubitanye n'amatara none abari kuri stage imyotsi n'iki cyane yuko ari amatara nayo buriya agira uruhare runini mu kuba yayo by'imikorere y'ubwonko so biba byoroshye nko ku muntu ufite epilepsi buriya ari amatara biba byoroshye yuko yagira crise yatarubwo rero imana imuhe imwakire mubayo Fatman ngayo nguko rero ngira ngo mbere yuko twakira umutumirwa twavuga gatoya ku bintu byarabaye bibaye mu ijoro ryashize ubwo habaga igitaramo cya Masamba 3340 y'ubutore ni igitaramo cyabereye muri BK Arena ariko biza kurangira umwe mu badamu bahoze mu itsinda rya Kigali Boss Babes avuze yuko atafashwe neza cyangwa atakiriwe neza mu gihe yageraga muri kiriya gitaramo yabishyize ku mbuga nkoranyambaga ze avuga yuko yaguze amatike agera kuri 12 ya VVIP ariko hageze bamubwira yuko imyanya yicawemo n'abatumirwa ku isimbi modora arenze attention ibyo bintu bye byabonye ahubwo ikintu nashaka ngiye kwibaza nzi ko byari kugera kuri urwo rwego isimbi dore ahubwo ikintu nashaka kwibaza ntabwo ari icyo kintu nashaka kwibaza cyane ahubwo isimbi modora yabafashwe nabi ngiye w'ikindi gutekereza ikindi ndi kwibaza isimbi modora mu business woman akora business sibyo urwego ari urw'amafaranga rukwiye gutuma acisha igitekerezo cyo kumbuga nkoranyambaga cyangwa yahura n'uwateguye igitaramo. Ariko yakora ihe business. Winazi nimba ari Winazi simbo si ya nawe umugabo wose. Winazi hari n'ibindi ba bettingamo nimba ari Winazi. Eh niye? Eh. Yitwa? Eh Wina bet. Niye? Eh. Ako numvishe ngo ikomoka hakurya iyo ngo ntabwo ari no mu Rwanda gusa. Kamwisi umunya Israeli se? Undi ntabwo avuka mu majyepfo ko nabonye ngo ifite ngo igikampani kinini ngo cyayishinze ngo nta kibwo nyine barayivuga kureba neza okay icyo navuga ni iki ngiki ku rwego ariho rw'amafaranga na leva ariho yo kwimfluence nga akwiye gucisha igitekerezo cye ku mbuga nkoranyambaga cyangwa yakarebwa cyo gitara bare mu ntagira uburyo bwe bwo kuvuga kubera icyo umugenera umurongo wo kuvugiramo nanye kubaza ngo umukobwa afite imyaka ingahe ariko nibutse ko nabakecuru bahuye bavuga ngo wa mukobwa eh yabantu rwose bangana bitana abahungu n'abakobwa ari mu kigero kimwe wenda isimbi ndamuruta si simbi yabashaje nkanjye uramuruta isimbi ndamuruta umwana w'umukobwa ubwo se urejura 45 ariko baburiyenze uriyenze ako twivugira ibyo twavuga uyu mukobwa yemerewe gucisha igitekerezo cyane ashaka yego icyo ntago namuri mise ahubwo icyo ndi kwibaza nyuma yabiriye igitaramo cyanarangiye byahinduye iki byamumariye iki ibya ibyo byose buriya Masamba biratuma abona ko mu bantu bakorana hari abarimo cyangwa abo bakoranye none se ko nawe ari umuntu ufite business kabizi neza ko abakozi ari igihe bakora ibintu mu buryo budakwiye se wabona amakosa ugaceceka ntaceceke ariko uyu ni umugwiza atunga kubona Masamba biroroshye kajye kubimubwira kandi ari umufana umufana ariko uri ku rwego rwo kuba yahura n'uwo muntu afana bakaganira ndetse bakareba n'icyo babikemuraho na minisitiri se ko yandikiye minisitiri mugenzi we ku mbuga nkoranyambaga oya tugiteri aranditse aramubwira tuze kubisobanura da kugura amatike 12 ubwo wenda yahise agasiba wowe se ntabwo wari kugasiba njyewe ngasibira iki se ahubwo ibintu minisita yavuze ko byari mu bwenge ahubwo buhambaye ahubwo iriya niyo posite yari kurekera izindi akazi none ugiye gutubwa ko kubusiba ariho hariho bwa buri ariho yabwabuze oya none se iriya niyo posite ahubwo yari kurekeraho aba yabitekereje yuri dogiteri ubuze ibikora biriya bintu byari sawa cyane ahubwo yari gukarekeraho kubera yuko byanze bikunze yagiye mu mwanya w'umubyeyi
wasanze umwana we yagize ari amanota umudamu nuko ari wacu mu ruhanga gitwe aranabibona ko harimo ikibazo gitwe ariko cyasigaye mu magambo ubwonko burabona aroko yo wacu gitwe kabisa kabishwa ari hukomoka yena ngo gitwe mu ruhanga na murumuna w'umusaza ari mu gitwe hari ruhango urusi ariko abantu bari bicye muri ya myanya buri ntago ari kubona uriya mugudamu kuna ari mwiza bakanahaguruka kandi yari yishyuye amatike 12 ya VVIP VVIP ari mu bintu bya isimbi ni ibintu bikomeye cyane yagomba kuvuga kugira ngo bikwereke cyangwa bibwire n'abandi bantu bategura ibitaramo mu Rwanda ko bagomba kubaha ibyicaro by'abantu cyane ko bazanye sisteme zo kugurisha imyanya abari horega n'umwanya w'ibyicaro umwanya ugomba ibyo bintu byarananiranye bahugira mu kugurisha iyo birangiye nago bakwicaza aho waguze none gitangaje izi tike izi ngizi isimbi yari yaguze 12 wasanga ari mu bari bana kuko nizo zashize mbere umuherwe ni VVIP ari mu 35 nizo zashize mbere ahubwo kumbi zarashize bashyizeho abatumiye 35 se ni menshi imyanya 12 se urumva 1770 oya ku muntu umwe 35 nka isimbi ni make isimbi yicara hanini se yicara hanini amafaranga erega isimbi niyo mpamvu abahanzi usanga yakoze n'igitaramo ukabona ntiyanateye n'imbere nta cyahindutse nizo ubu nka isimbi yakwishyura 35 muri konseri yawe ari VVIP uziko visa uzaho zijya ibaze VVIP 35 ibaze umuherwe agiye mu gitaramo cy'35 harya kamiliyoni yakoze igitaramo amamiliyoni bro amakiri ibihumbi 1200 regira y'amagande ngahe ibaze byari 1500 by'amanyarwanda kandi numvishe ko amasamba ngo atakoresheje arena yose yose yarayemerewe oya ngo hari imyanya itaragiye ku isoko yo hejuru naye ngo hari kandi bari bayicayemo hejuru bari bayicayemo hari regira mu icumi yeyi nibyo ni ukuva hejuru handi hejuru mu kirere handi ubu umuhanzi ari akanyenyeri ni icumi byari icumi nibaza ko umuntu wambwira ngo yabigabanyije masamba yarambwiye ati atengera ngo ba bubu ari impamvu batantumira nuko batabona icyo bampemba kandi muri interview sinjya mvugana n'umuntu ibintu naganira n'umuntu abashaka ibirenze amafaranga se abashaka ibirenze amafaranga ko numva ariyo bubu yabura amafaranga yo ntiyayabura yo kumu yabuzwa nishyize wenda ashobora kubora atayakwiye ntayamuhe ariko wenda akabura nta business irimo ariko yo kumuha ntiyabura rwose se wayamuha ubona bitajyanye isimbi kwandika nisaba abantu babitekerezeho barebe ukuntu abantu bazajya bicaraho baguriye amatike nyine bamenye kugurisha amatike bamenye no kwicaza abantu ahangaha rero ntabwo turi bunenge masamba ahubwo turanenga agura niyo yateguye igitaramo cya masamba agura irazwi se irazwi yanateguye igitaramo cya Ruti Joel siyo yateguye n'igitaramo cya Ruti Joel muri mu ntare arena niyo se umva ariyo agura kabisa niyo itegura ibitaramo byinshi bya gakondo ariko nabo ugasanga irimo ndetse muri agura se ni nabo bamanaje bimakanize uno mutipe imakanize uvuye mu Bufaransa ejo bundi kuririmbayo nibo bakorana ubwo rero nyine bakantu ko kwicaza abantu bakige bazakiga heza bagatekereza muri post bakiganeho byabakemuye sinabo bonyine n'abandi nabandi naho isubwi simbi byarangiye gute wa mugani simbi byarangiye nyine abisokoza uko byo gusha yicaye habonye nwese kubona bamubwiye ngo nushaka kutahe ngo ushaka cyangwa ushaka yansubiza da jeba yansubiza wanasobanuza ukabura ugufasha ngo fata aho ubonye cyangwa utahe ni ikibazo ariko baburi kubyoroshya kikomeye kujya mu gitaramo muri kumwe n'abantu bawe hari n'abantu wabwiye ati muzaze ngenza aba VIP treatment n'abaguriye amatike biyubashye bageze bakababwira ati mujye ku kagari bakabahera kuri we bashwiragiza ni babandi reka tureke abandi wazanye bagahera kuri we bashwiragiza none ibi bintu byagakwiye wenda kuba simbi n'abari ari mu bantu bo kwigisha ni muto isimbi urabona ko bintu byakaba yandika bya bintu bya ntambwo nka bimwe bya ntunza sinzi umuntu nabonye wandika ikinyarwanda woke wivu ntambwo kitabaho umuntu nabonye ni ndera ntabwo tumuvuga uyu uriya ntabwo arimo hari urundi uriya wari ku rundi rwego uriya twasanze no kumuvuga tuba tumuha poromo uriya ntabwo ari ikibazo cya poromo ahubwo ari ku rundi rwego rwo kwandika umva ntabwo wafata umuntu wanditse ngo nguke ese n'abantu yu uzi ko nibyo ni ikinyarwanda n'icyongereza ko ni fresh hari urabona ko ari smart but the management n'abantu you work with
ntabwo bari serious pe ibaze kugora 12 tickets on the first row so called VVIP wagera ngo hitire abatumirwa irimo ntago ari business so abantu za iriya ni LMFAO ukabura ukufasha ngo fata kubonye cyangwa utaye. This is beyond disrespectful. Icyo ni cyo gitu gita igike. Ako karimo kadukurire ko hasi twumva impamvu abantu tubura mu bitaramo. Harimo kandi bitaramo by'abanyarwanda. Ah, ariko nawe simbura kabisha. Mwitabira iby'abashyitsi. Wenda ari butera ubivuze wagiye muri Kawacera. Bibera hese. Ibyo ni iby'abanyamahanga babaje mu Rwanda. Niba byateguwe n'abanyarwanda. Simba ara traveling ano za mumenyere. Nda nuko byose atabifotora. Nibyo nakundi ni ha. Ariko ni ikibazo byavuga. Buriya bizamugora kutajya muri concert. Kandi nanone ikindi. Iyo haje umunyamahanga hari ifoto ikorwa kugira ngo igitaramo cye kigende neza. Ibintu arimo kuvuga buriya bari kuri tujye tureba impande zo. Ibi bintu ngira ngaho wenda byagakwiye no kwigisha abantu benshi. Ikindi no bibazaga impamvu abipostinze nanone nubwo nabikubajije. Buriya bigenze gutya next time umuntu ashobora kuvuga ati ni tudakora ibintu uko bigomba ibaze niba twota bikagenda gutya bikavuga muri uburyo ngira ngo uzategura igitaramo gikuri cyazita kuri ibyo bintu muri umuntu mu VVIP ni umuntu ugomba guhabwa treatment yambaye ukaba yabyishyuriye ngira ngo amafaranga yishyura haba harimo niyo treatment kunyura abandi batari bunyure uri kumva kwicara aho batari bwicare ndetse n'umutekano we no kwisanzura bikagenda neza so rero niko biba bigomba kugenda ubwo niyihangane ubwo buri amasamba nawe ni ntore cyane ni imfura cyane araza kugira gusa mu gitaramo cy'amasamba Peter ntago nabara kubwira ko umuntu bita Ruti Joel ntagasanzwe Ruti Joel yabyimbye igitaramo cy'amasamba urukumva ndavuga nti muwemeze gute stage yose bayikubitanye indirimbo zose hafi ya zose wabona amasamba kubera wenda n'imyaka hari ukuntu abatari kubyimba kino gitaramo wenyine abakeneye mandi majwi akeneye undi muntu mu directing mu byumwe cyangwa ubundi ibyo byaranabaye no byaranabaye Cecile Kayirebwe mu gitaramo cyabaye cya iwacu na muzika The Choice Live.